Uyu ni umugani w'imbwa n'inzoka. Umunsi umwe ingwe yagwajije umwana wayo, irataka cyane kuko yari iri kubona nta muntu uri kuyifasha, kandi umwana wayo uri kurushaho kuremba. Iyo ngwe yafashe icyemezo aho kugira ibone umwana wayo ari kuyipfira imbere mu maso, rwose ifata icyemezo ihita ijya kureba izindi nyamaswa kugira ngo wenda ziyifashe kuba zashaka umuti wakizaho uno mwana w'iyi ngwe. Iyo ngwe ikimara kugeza ikibazo ku babishinzwe, buri nyamaswa yose ituye muri ako gace bagiye bayitumaho kugira ngo bige kuri icyo kibazo cy'iyi ngwe, kuko nta mugabo udahura n'ibibazo. Uyu munsi ushobora gusanga ari iyi ngwe, ejo n'ejo bundi ugasanga ni ziriya nyamaswa zose ziri kugenda ziza. Buri nyamaswa rero yaraje, kuko nta mugabo udahura n'ibibazo mwabana mwe. Mujye mufashanya rwose, nimba umugenzi wawe agize ikibazo nawe wihutire kukimenya umufashe mu gihe bibaye ngombwa. Sindaritse ngo wenda mugende mukore ibidakwiye, ariko nyine ibishoboka ubikore. Ubwo izi nyamaswa zari zakoranye zatangiye kwiga kuri iki kibazo cy'iyi ngwe cy'umwana wayo wagwaye ndetse no kugishakira umuti. Iya mbere yaratangiye iravuga ati: "Buriya ngewe ko mundeba gutya, ngenzi umuti wakizaho uno mwana w'ingwe." Zose zigwa mu kantu, ziba ziteze amatwi kugira ngo zumve umuti nyine urakiza umwana w'ingwe. Ubwo iyo nyamaswa yari iri kubona ko zose zayiteze amatwi bitewe n'uko igiye kuvuga umuti ugiye kuvura umwana w'ingwe, yatangiye kubeshya ivuga yuko igihe yari iri kumwe na mama wayo yayibwiye yuko rwose umuntu wagwaye cyangwa se inyamaswa yahuye n'ikibazo ikagwara, bayivugutira umuravumba, bagashaka n'utundi twatsi twayizanzamura ikazanzamuka. Icyo ni ikinyoma cya OG. Izo nyamaswa zose zari zaje zirangije kubeshya, gutanga ibintu by'ibinyoma, imiti idahura. Hakurikiyeho imbwa n'inzoka. Kandi imbwa n'inzoka, mwibuke muri iyo minsi ntabwo zizimeranye neza, ntabwo zacanaga uwaka, ku buryo n'igihe inzoka yari iri kuvuga umuti urakiza umwana w'ingwe, inzoka yavuze yuko ko umuti ushobora gukiza umwana w'ingwe ko ari ugufata amaraso y'imbwa bakayasomeza icyana cy'ingwe, ubundi kigahita gikira. Kandi nyine yino nzoka n'imbwa kubera ko ari abanzi, ni nayo mpamvu yino nzoka ishatse kwicisha yino mbwa, kuko ntabwo bakubwira ngo ati ngo iyo bakwishe cyangwa se iyo bakumenya amaraso ngo wakize ikintu, nyine ntibabure kubikora. Bakwica da, bakakumanika cyangwa bakakotsamo burushete, ariko umuntu agakira. Iyi mbwa ibonye iri mu kaga kandi inzoka yabikoze ikaba irasigara iri kwidegemza, iyi mbwa yagize agatekerezo, bitangiye kubwira inyamaswa ziri aho zose ngo ati: "Ibintu yino nzoka yavuze nibyo, ariko hari ikintu yibagiwe. Mama si uku yasobanuriwe umuti uvura ingwe. Yarambwiye ati icyana cy'ingwe kugira ngo ukivure uba ugomba gufata amaraso y'imbwa ukayavanga n'ubwonko bw'inzoka." Ako kanya direct y'ino mbwa ikaba nayo ishyirishijemo y'ino nzoka, kuko kugira ngo babone ubwonko bw'inzoka ni uko nyine bagomba kwica ihari. Iyi bagomba kwica ihari kugira ngo babone ubwonko bw'inzoka, ubundi bavure kino cyana cy'ingwe. Nyabuneka ibi bintu tubyitondere, harimo isomo rihambaye, kuko gushaka kwicisha mugenzi wawe amaherezo ntabwo ibyo bintu bigenda neza. Niyo mpamvu bakubwira tujye ucukura imva ebyiri, iyo umuntu ugiye kwicisha cyangwa se yawe, kuko bishobora kukubirindukanira ugasanga ni wowe ubigendeye. Iyo mbwa ikimara kuvuga gutyo, inyamaswa zose zari ziri aho zarikanze, ziravuga ati: "Ye, nimba ari gutyo bimeze, nimwice inzoka, nimwice inzoka, ubundi muvome amaraso mu kaguru k'imbwa muhereze icyana cy'ingwe kinywere, ubundi kiramuke. Tubyanze urutyo, mwice inzoka." Iyo nzoka barayishe, bayikuramo ubwonko, ndetse n'iyo mbwa bayivoma amaraso mu kaguru, ubundi bajya guhereza icyana cy'ingwe kugira ngo gikire. Ibyo birangiye, imbwa n'izindi nyamaswa byaratashye, ya nzoka yisigara isize ubuzima aho ngaho bitewe n'akagambane kayo ko gushaka kwicisha imbwa, nayo bakayigambana nyine. Niyo mpamvu nahoze mbabwira yuko ujya gushaka kwicisha mugenzi wawe wewe ugasigara, ibyo bintu ntabwo ari byiza, ntabwo amaherezo agenda neza. So iyi ni intego yacu itugezaho zino videwo. Nanone mbibutsa gukora subscribe, like, share and comment kuri iyi channel, ubundi tugakomeza kubana no ku gisi byose.